Imana ntiyigera imbwira cyangwa ngo ikubwire gukora ikintu kidafite akamaro. Ikintu cyose Imana itubwira gukora ibifite intego kuri twebwe. Muratumiwe mu kiganiro Nkoraho Mwami kinyigisho mpinduramitima z'ijambo ry'Imana tugezwaho na Dr. Charles Stanley. Va mu gihugu cyanyu usiga umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka. Imana yabwiye Aburahamu aya magambo, kandi Aburahamu yarakwiriye gutangira kubaza aho yari kuzajya. None yaragiye gukora iki? Mbega umuryango we washoboraga kubisobanukirwa? Mu kwirengagiza ibyo bibazo, Aburahamu yarahagurutse aragenda asiga abo yarazi bose, hanyuma ajya ahantu atazi. Uyu munsi Dr. Charles Stanley aratwibutsa natwe ko dukwiriye kumvira Imana niba dushaka kubaho ubuzima bushimisha Imana. Dukwiriye kwifuza no kugira ubushake bwo kuvuga tuti yego, tubibwira Imana icyo yaba ivuze icyo ari cyo cyose. Musobanukirwe no gushimisha no kumvira Imana nk'uko mubibwirwa na Dr. Charles Stanley. Ubwa mbere, igihe umuntu atangiye kukubwira ku bijyanye no kumvira, ujye umusubiza gute? Mbega umusubiza neza cyangwa nabi? Ubwa kabiri, igihe umuntu atangiye kuvuga ibijyanye no kumvira mu buzima bwawe, mbega utekereza ko bigenda neza cyangwa byarakunaniye? Kandi ikibazo cy'ingenzi kuruta ibindi ni iki? Mbega wumvira Imana kubera ko utinya ingaruka zo kutumvira Imana, cyangwa wumvira Imana kubera ko mu by'ukuri ushaka kuyumvira? Umutwe w'ubu butumwa ni ugushishikazwa no kumvira. Ni umutwe utandukanye n'iyindi kuruta uko abantu benshi batekereza ku bijyanye no kumvira. Nshaka ko tureba mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, ibice 5. Ni ubutumwa bw'ibyanditswe byera bumenyerewe kubera igitangaza cyahabaye. Icyo nshaka ko wibuka aha ni uko aya magambo yo mu byanditswe, ibintu Yesu yakoze n'ibitangaza byabaye mu buzima bwe, bitari hano kugira ngo bitubere nk'amateka amwe namwe, ahubwo muri ibyo hari igice cy'ubuzima bwa Yesu, kuko dukwiriye gusobanukirwa n'inzira ze no gukurikiza izo ngingo dushobora gushyira mu bikorwa mu buzima bwacu. Akenshi na kenshi abantu basoma ubu butumwa bw'ibyanditswe byera barabisoma hanyuma bakavuga bati urabizi, iyi ni inkuru nziza. Ibyo si byo Imana ishaka ko tuvuga. Oya, ntabwo ari inkuru nziza, ahubwo ni icyo Imana irimo imbwira muri ubu butumwa. Nshaka ko dusoma ubu butumwa, kandi nshaka ko tureba ingingo z'ingenzi zikubiye muri ubu butumwa dusanga muri Luka ibice 5 umurongo wa mbere kugeza kwa 11. Uhereye ku murongo wa mbere haranditswe ngo Yesu yari ahagaze mu kibaya cy'inyanja y'i Genezareti, nuko abantu benshi bamubyiganagaho ngo bumve ijambo ry'Imana. Nga abona amato abiri atsitse ku nkombe y'inyanja, ariko abarobyi bari bayavuyemo bamesa inshundura zabo. Ngo yikira mu bwato bumwe bwari ubwa Simoni, amusaba kubutsuraho hatoya ngo buve ku nkombe. Aricara yigisha abantu ari mu bwato. Arangije kuvuga abwira Simoni ati, igira imuhengeri mujugunye inshundura murobe. Simoni aramusubiza ati, databuja, twakesheje ijoro dukora cyane, nyamara ntacyo twafashe, ariko kuko ubivuze reka nzijugunye. Babikoze ngo bafate ifi nyinshi cyane, ndetse n'inshundura zabo zenda gucika. Barembuza bagenzi babo bari mu bundi bwato ngo baze babatabare. Baraza buzuza amato yombi, bituma yenda kurengerwa. Simoni Petero ngabibona atyo yikubita imbere ya Yesu ati, vaho databuja, kuko ndi umunyabyaha. Ngo kuko ubwe yari yumiwe n'abari kumwe nawe bose babonye izo fi bafashe. Ngo na Yakobo na Yohana bene Zebedayo bari bafatanije na Simoni, nabo birabatangaza. Yesu abwira Simoni ati, witinya, uhereye none uzajya uroba abantu.
ku murongo wa 11 ngo bamaze kugeza amato yabo ku nkombe basiga byose baramukurikira. Yesu ashimwe cyane. Muravuga muti iyi ni inkuru nziza y'ibyo kuroba. Mbega niki kigaragara muri ibyo? Birashoboka ko benshi muri mwe mutajya muroba cyangwa mudakunda no kuroba, cyangwa se ibyo kuroba ntibibashimisha kandi nta n'igitekerezo mufite cyo kuroba, kandi muravuga ngo none iyi nkuru itumariye iki? Nshuti zanjye, mwumve neza cyane. Niba mushaka kumva ubu butumwa, ngiye kuvuga ikintu kimwe cyo hejuru ku ntego. Muramutse mukibonye, ndababwira ukuri ko hari ikintu gishobora kubaho mu buzima bwa gikristo bwanyu. Hariho ikibazo ku bijyanye n'uburyo mutangiye kuba abavandimwe ba Yesu Kristo, ndetse hari n'ikindi kibazo mu buzima bwanyu ku buryo mutazasubira mu mibereho yanyu ya kera no mu buryo mwabagaho mbere mutarakizwa. Izi ni ingingo z'ingenzi kandi zishobora guhindura ubuzima bwanyu niba muri abanyabwenge bihagije mu kumva neza izo ngingo no kuzishyira mu bikorwa mu buzima bwanyu. Ingingo ya mbere nshaka ko mwandika aha ni ikintu cy'isomo rifite akamaro mu kuryiga, kandi kumvira Imana mu bintu bito ni intambwe y'ingenzi yo kwishimira ingororano zitangaje z'Imana. None iyo ntambwe nto ni iyihe? Nimutekereze ku byabaye. Yesu yaravuze gusa ati nshaka kujya mu bwato bwawe kandi nshaka kwigisha abantu benshi ndi mu bwato bwawe. Petero yashoboraga kuvuga ati murakoze cyane, ndabashimiye, ariko ndimo ndamesa inshundura zanjye. Nindangiza kumesa inshundura zanjye ndaba nezerewe kugufasha kujyana nawe mu bwato tujye mu nyanja kugira ngo wigishe. Cyangwa kubera iki utabajije bariya barobyi bandi? Yashoboraga kuvuga gutyo, bo bafite ubwato burutubu, jya mu bwato bwabo. Nta mwanya mfite, ndimo ndamesa inshundura kandi nta n'umwanya mfite kubera ko nakesheje ijoro ndoba, none ngomba kumesa inshundura kugira ngo nitegure kuza kuroba mu ijoro. Reka dutekereze kuri ibyo. Umwanya muto yagombaga gusubiza. Yari amusabye ikintu gito. Yesu yaravuze ati ndashaka kujya mu bwato bwawe, butsureho hatoya buve ku nkombe, mbone uko nigisha bariya bantu ukuri. Yari amusabye ikintu gito cyane, icyifuzo kiboneka nk'ikitari ingirakamaro, ariko mwumve neza, ni Imana ntiyigera itubwira na rimwe gukora ikintu kidafite akamaro. Ntibishoboka. Icyo cyifuzo cyashoboraga kuba ntacyo kivuze mu bitekerezo byanjye, cyashoboraga no kuba kimwe mu bintu byinshi Imana yashoboraga kuba yavuze umunsi umwe. Imana rero ntivuga mu buryo butumvikana, nta nubwo ivuga ikintu kitumvikana neza, kandi nta nubwo itanga amategeko atumvikana, ahubwo ikintu icyo ari cyo cyose Imana itubwira gukora iba ifite intego nziza kuri twebwe. Iyo ntego kandi ishobora kuba imwe mu bintu bikomeye, ariko imwe ndayizi neza. Icyo ari cyo cyose Imana imbwira gukora igihe cyose kiba ari ikinzanira ibyiza. Iyaba nashoboraga kumenya byose kandi nkabona igisubizo cya nyuma cy'ibyo Imana ivuga, nashoboraga kuyumvira buri gihe cyose cy'umwihariko. Kubera iki? Kubera ko ari Imana nziza idukunda bitagira akagero. Buri gihe itwifuriza ibyiza kandi ifite ubushake, intego n'umugambi ku buzima bwacu. Ibintu byose Imana itubwira mu cyumweru cyose ni ibigize umugambi ukomeye, ishusho ikomeye. Ubushake bwayo ni ibyiza Imana yateguriye buri wese muri twebwe. Niba nshaka kuzabona ibyiza bivuye ku Mana, umunezero n'umwete wo kumenya Imana mu buryo bwihariye, kuzahabwa buri kintu Imana yambikiye, icyo nzakora nuko nzubaha Imana mu bintu biboneka nk'ibidasobanutse. Yesu yabwiye Petero ati nshaka kujya mu bwato bwawe, ushobora kubutsuraho hato ngo buve ku nkombe, nshaka kubwicaramo ngo nigishe. Ibyo byose nibyo Yesu yabwiye Petero. Iyo Petero aba yaravuze ati ntushobora kuntira ubwato bwanjye, ndahuze ndimo kumesa inshundura zanjye, genda utira ubwato bw'abariya barobyi bandi, Yesu ntiyashoboraga kugira ikindi cyifuzo cya kabiri avuga. Ikintu cyabaye nyuma yaho no mu buzima bwose bwari busigaye kuri Petero, nk'uko wowe nanjye tubizi, ntibyashoboraga na rimwe gushyirwa mu byanditswe byera cyangwa ngo bibe igice cy'ibyanditswe byera. Iki cyari icyifuzo kidasobanutse neza cyane.
niyo mpamvu mwumva nkomeza kuvuga ngo dukwiriye kwiga kumva ijwi ry'Imana, dukwiriye kwita ku ijwi ry'Imana ryongorera, kandi dukwiriye kwita ku cyifuzo cy'Imana gisa nk'aho kidasobanutse. Nta kintu kiriho nk'itegeko ridasobanutse neza. Kuri buri kintu cyose Imana itubwira ko iba ifite intego n'umugambi wacyo. Mwibuke ibi ngibi, igihe cyose wowe nanjye tuzumvira Imana tuzabona umugisha. Umugisha ushobora no kutaboneka nk'ufite icyo umaze icyo gihe, ariko uba ufite icyo umaze kubera ko icyo Imana ikora kimeze nk'igikorwa cy'umunyururu mu buzima bwacu bwose. Iki gikorana n'iki ngiki kandi n'iki kigakorana n'iki. Igihe wowe nanjye tudahisemo kumvira Imana, icyo dukora nuko duca uwo munyururu, nta ruhererekane ruba ruhari. Kenshi na kenshi abantu bibaza iki kibazo: kubera iki Imana itamba umugisha, cyangwa se kubera iki Imana itampa gutunganirwa? Ndi umukristo kandi nsoma Bibiliya yanjye, ndasenga, njya mu itorero kandi nkorera Imana mu by'ukuri. None kubera iki itampa umugisha nk'uko iha umugisha abandi bantu? Byaba ari ukubera ko ibintu bisobanutse neza ku Mana tutabisobanukirwa twebwe. Buri kintu cyose gifite icyo gisobanura kandi gifite akamaro mu ruhande rw'Imana. Igihe ndebye ubuzima bwa Petero n'ibyamubayeho, njyewe nashoboraga kumva ko Petero yashoboraga kuba yari afite igihe mu buzima yatakaje mu kutumvira Imana. Mwigeze mwumva mvuga ko, kandi mbivuga cyane na cyane rwose, mvuga nti hari amakorosi mu mihanda y'ubuzima bwacu, kandi yose mu kanya gato tuyagendamo mu buzima bwose, kandi tukagaruka muri rimwe muri yo. Ntidushobora rero kwibaza kenshi ko ari nk'ipiki mu muhanda. Rimwe na rimwe tubikora kubera ko ari icyemezo gikomeye. Niba ari ikintu kimeze nk'ipiki mu muhanda mu maso y'Imana, ariko nkaba ntakibona nk'uko, kandi ngakomeza ngenda mu nzira zanjye, sinshobora gutakaza ibyo byemezo byanjye byo kugenda. Igihe wowe nanjye twize kumva ijwi ry'Imana buri munsi, amatwi yacu aba abanguriwe kuri ibi. Ni iki Imana ishaka gukora muri ibi bihe? Ni iki yashakaga ko mvuga? Ni hehe yashakaga ko njya? Ni ikihe cyemezo cyanjye muri iki gihe? Niba ariyo mibereho yacu, bukaba ari bwo buryo bwacu bwo kubaho, kandi akaba ari byo dukora buri munsi, uzi ko bizagenda tunyuze hejuru y'ipiki mu muhanda, tuzazumva, kandi nitunyura mu makorosi y'umuhanda tuzigengesera, kuko ari igihe gifite icyo gisobanura. Imana izatuma witondera gufata ibyemezo bimwe na bimwe utashoboraga kwitondera mu gihe gisanzwe. Igihe utangiye kubaho muri ubwo buryo rero mu mibereho yawe, kandi ukavuga uti uyu munsi ngiye guhitamo kugendera mu nzira y'Imana, uvuga ati Mwami, ngiye kukwizera ngo unyobore umunsi wose, ngiye kuba uba ushaka komba, icyo ari cyo cyose uzampa mu buzima bwanjye uzakigenzura, kandi ku bw'ibyo ngiye kugendera mu nzira yawe Mana. Uko niko bizagenda. Icyo ukora ni uko uba ugize imibereho yawe ituma Imana ikunezerererwa. Uba ukinguye urugi rw'umutima wawe, urukinguriye Imana kugira ngo iguhaze kandi iguhe ibyiza yaguteguriye. Buri cyemezo rero umuntu afata gifite icyo gisobanura mu maso y'Imana, kandi ku bw'ibyo ikintu kimwe cy'ingenzi mu bintu bito mu by'ukuri ni intambwe y'ingenzi igihe dushaka kuzahabwa ingororano Imana yadusezeranije. Intambwe ya kabiri nshaka ko uzirikana niyi: ukumvira kwacu gukwiriye buri gihe kugirira akamaro abandi bantu. Tekereza umwanya muto uko byagenze. Petero yaravuze ati nibyo Mwami, ngiye kubikora. Petero yaretse Yesu yinjira mu bwato bwe, hanyuma arabutsuraho hato buva ku nkombe. Yesu yashoboraga kwigisha abantu neza kubera ko abantu bari bamwegereye. Yavugaga abareba mu maso, kandi ijwi rye ntiryageraga kure. Mwibuke ko nta ndangururamajwi bari bafite, kandi uko niko ijwi rya Yesu ryabageragaho neza. Impamvu imwe ntekereza ituma Yesu kenshi yigisha yicaye mu bwato mu nyanja, nuko ijwi rye ryashoboraga kugera kure hejuru y'amazi. Ku bw'ibyo byari iby'ingenzi ko bumva ibyo yarimo avuga.
Yesu yari ari kubabwira ukuntu bashobora kumenya data wa twese wo mu ijuru n'uwo Yesu ari we, n'ukuntu ashaka ko babaho. Ibyo byari ibintu byumvikana cyane. Ikintu cyabaye nk'igisubizo cyo kumvira kwa Petero nuko buri wese yabonye umugisha. Si byo gusa, n'abandi barobyi b'inshuti za Petero nabo babonye umugisha. None kubera ukumvira kwa Petero nk'igisubizo habaye iki? Bagiye kuroba, kandi igihe bagendaga kuroba bagize urugendo rwo kuroba rudasanzwe mu buzima bwabo. Nta na rimwe bari barigeze baroba ifi zingana zityo, kuko ikintu gikomeye cyari mu bitekerezo byabo cyashoboraga kuba ari uko bashoboraga kuroba ifi nyinshi nyuma yo gukesha ijoro ryose baroba ntibagire icyo bafata. Petero yaravuze ati ntacyo twafashe. None ibaza ukuntu mu masaha make bari bamaze kugira ubwato bubiri bwuzuye amafi, kandi ubwato bwatangiye gushaka kurohama kuko bwari bwuzuye amafi. Ubyibazeho. Ku bw'ibyo Petero yabonye umugisha, n'abantu bumvise inyigisho za Yesu nabo babonye umugisha. Abarobyi bagenzi ba Petero nabo babonye umugisha. Buri wese yabonye umugisha nk'igisubizo cy'umuntu umwe wumviye gusa ku kintu cyagaragaraga nk'ikitagize icyo kivuze. Mu kugitangira bigatuma haba ibikorwa byinshi bikurikiranye, kuko yumviye muri ibi. Ashobora kwizera kuzumvira n'ikindi gihe kizaza, hanyuma arebe uko bizagenda. Imana yamuhaye umugisha mu buryo butangaje. Yemwe, nta kintu na kimwe kizababwira cyangwa ngo kibahamagarire gukora ibyiza nko kureba iby'Imana ikora mu buzima bwawe. Ku bw'ibyo bene data, ni iby'ingenzi ko wowe nanjye twumvira Imana, atari ukumvira gusa mu bintu binini, ahubwo tukayumvira no mu bintu bigaragara nk'ibitagira icyo bivuze, kandi tukabisangira n'abandi tuvuga tuti reka mbabwire icyo Imana yakoze. Igihe babona ko ubaho mu budakemwa, mu mico ndetse no mu myifatire, ubwizerwa, kumvira Imana, gukora ibikomeye, n'igihe babona ko kumvira Imana bigukomerera kubera ko ubikora rimwe na rimwe, uba ubaye icyitegererezo. Uba ubagizeho ingaruka mu buzima bwabo, mu bijyanye n'imitekerereze yabo n'imyizerere yabo iteka ryose. Iyo wumviye Imana rero, Imana igakora ikintu mu buzima bwawe, iguha umugisha. Kandi ibyo bituma Imana imenyekana nk'uko iri, uko ikora n'ukuntu idukunda. Imana ikorera mu buzima bwacu idushakira ibyiza, kandi turayumvira, kandi tuzabona umugisha utagabanije. Ku bw'ibyo, igihe ntekereje ku byabaye hano muri ubu butumwa, biraboneka neza ko ukumvira kwa Petero kwagize akamaro kuri buri muntu wese wari umukikije. Ingingo ya gatatu nshaka ko utekerezaho ni iyi: kumvira Imana bidusaba gukora ibintu byose bigaragara nk'ibidasobanutse neza. Dukurikije uko Petero yabyifashemo, yari umurobyi w'umunyamwuga ubizobereyemo. Yari azi inyanja ya Galilaya, yari azi ukuntu bareba ibihe, kandi yari afite uburambe mu kazi mu bijyanye no kuroba. Nyuma y'ibyo ni hehe yari yagiye? Yari yagiye mu bice byiza byose, yari azi ijoro ryose ntiyagira icyo afata. Yakoze ibishoboka byose muri iryo joro, ntiyagira icyo afata, kandi byagaragaraga nk'ibintu bidasobanutse mu bwenge bwe, mu gusobanukirwa kwe, ndetse no mu burambe yari afite mu by'ukuri mu kuroba. Byagaragaraga nk'ibidasobanutse kumvira Imana, agasubira kuroba ahantu atigeze afata ikintu na kimwe mu ijoro ryakeye. Dushoboye kuva muri ibyo bibazo n'ibihe bikomeye mu buzima bwacu, hanyuma tukibaza ubwacu iki kibazo tuti: tugiye gukora ibyumvikana cyangwa tugiye kumvira Imana mu byo twumva neza no mu byo tutumva neza? Ubu mwibuke ko tuvuga Imana idukunda urukundo rutagira akagero. Ifite umugambi mwiza kuri twebwe, idushakira ibyiza mu buzima bwacu, kandi yaduteguriye ibyiza. Kandi ni Imana ifite imbaraga zose n'ubutware ku bintu byose, kandi ishobora byose. Ni Imana izi byose, kandi ibyo bivuga ko Imana izi igihe idusaba gukora ikintu runaka n'uko iherezo ryacyo rizagenda.
none se mu kumenya iherezo no kutwifuriza ibyiza ni ibiki Imana ibikoze? Imana ibidusaba kandi iduha amategeko dukora kugira ngo imenye ko tuyakora mu mugambi wayo, mu ntego yayo no mu bushake bwayo mu buzima bwacu. Kandi Imana izi ko ibyo bidushyira ahantu heza kugira ngo tuzahabwe imigisha myiza yaduteguriye. Kubw'ibyo bene data, twibuke ko igihe cyose kumvira Imana, kubera ko izi iherezo rya buri kintu cyose, kandi kubera ko ikintu kiba kigaragara nk'ikidasobanutse, iyo si impamvu nyayo kuri nje nk'uwizera kutagikora. Igihe utegereje kugeza igihe kizasobanuka, uzabura zimwe muri za piki zo mu muhanda, uzabura imigisha myiza y'Imana, kubera ko Imana itari munsi y'amategeko yo kumbwira igisubizo cya nyuma. Mu yandi magambo, igihe Imana yavuze iti Nowa, nshaka ko wubaka inkuge, Gideyoni, ohereza abasirikare bose mu ngo zabo, usige abasirikare 300. Nzi neza ko guhera ubwo batangiye gutekereza bati, Mana, ukwiriye kumenya ibintu njyewe ntazi, uribuka ibi. Igihe cyose Imana ikubwira kandi imbwira ko dukwiriye kuyumvira, Imana izi igisubizo cya nyuma buri gihe cyose. Imana kandi izi neza ibizaba. Ni Imana izi byose, ivugana natwe, itubwira gukora ibintu bigaragara nk'ibidasobanutse. Nizi byose itubwira gukora ibyo kubera ko ariyo izadushoboza kubikora. Urwo rukundo rutagira akagero rutubwira gukora ibyo kubera ko itugaragariza urukundo mu kutubwira kubikora. Ubushobozi bw'Imana ni ubushobozi bwuzuye. Imigisha yayo yayigeneye twebwe, kandi izi ko uburyo bumwe mu buryo bwiza bwo kudukuza, kudukomeza mu kwizera kwacu, ni ukuduha ibigeragezo bito, ikongera kugeza igihe ibonye ko tubyitwaramo. Igihe rero umenyereye mu mibereho yawe kumvira mu bintu bito Imana ikubwira gukora, igihe haje n'ibyemezo bikomeye, icyo si ikibazo kuko uba waramenyereye kumvira Imana. Ubuzima burangwa no kumvira Imana butangirira ku kuyumvira mu byemezo bito. Dr. Charles Stanley yadusabye ko nk'uko dutera intambwe nto mu kumvira, kuzumvira ibyemezo binini bihindura ubuzima bwacu bizoroha, kubera ko twize kwizera Imana. Mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka, ibice 9 umurongo wa 23 kugeza ku wa 24, Yesu yaduhaye icyifuzo gikomeye. Umuntu nashaka kunkurikira, niyiyange yikorera umusaraba we iminsi yose ankurikire, kuko ushaka kurengera ubugingo bwe azabubura, ariko utita ku bugingo bwe ku bwanjye niwe azabukiza. Gusa na Yesu Kristo ntago ari ibintu byikora. Mukwiriye gufata icyemezo gikwiriye cyo gukora iby'Imana ishaka, cyane cyane igihe ugushaka kwayo kujyanye n'ugushaka kwacu. Mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya ibice 5 n'umurongo wa 24, aratwibutsa ko abakristo babambamwe kamere n'irari ryayo. Mwitange ubwanyu mu gusoma ijambo ry'Imana buri munsi, kandi mwumvire icyo ijambo ry'Imana rivuga, nta kureba ku cyo bigusaba. Dukora ku mitima yabo mu isi bose, dufite ubutwari buva ku Mana n'imbabazi ku bantu. Inyigisho za Dr. Charles Stanley mukaba muzigezwaho mu kiganiro Nkoraho Mwami. Nshuti mwene data wumva iki kiganiro Nkoraho Mwami, turizera ko ukomeza kwakira inyigisho z'ingirakamaro muri kino kiganiro. Ukaba rero ukigezwaho na Radio Umucyo, ni ku munsi wa kabiri isaha ya 9 z'umugoroba. Niba rero wifuza kugikurikirana, kugira icyo wabaza cyangwa se kuduha ubuhamya bw'ibyagufashije, wabariza kuri Radio Umucyo ikorera hano i Kigali mu karere ka Nyarugenge, mu nyubako ya City Plaza etage ya 6 ku muhanda wa Commercial Street, inimero 70. Ushobora kandi guhamagara kuri telefone yo mu biro, inimero 34 24
mushobora kandi no kohereza ubutumwa bugufi kuri iyi telefone igendanwa 078 30 86 49 2. Ushobora kandi no kohereza ubutumwa kuri iyi email umucyo.fm@yahoo.fr. Muhawe ikaze mwese.